Rewind. Les dernières couvrir les bains de sa déjà là. Là, vous avez tout. Le bouteille qui les a mis bien, oui, on a un coup de temps, il y a un coup de vent, mon Dieu, c'est un ami. Ami, quoi, il y a un scénario, un scénario, il y a un temps, il y a un petit objet, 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 kandi koko nibyara bibuze ariko ruganda ndimo rwarabuze umusore kwamamara arahena umukobwa kwamamara aragarama njye niyumva nk'uwa mbere ku isi yose mu byo nkora narakariye inshuti zanjye zose kubw'ubuhanzi bwanjye ubu ndi nyakamye narakariye abantu hafi ya bose kubwo ko bafana ibintu by'ubugoryi abantu nkanjye duhari umwana uko mureze ni kakunera sinjye nitabiriye ibitaramo bye byamamare kandi ndi kumwe n'abateye ikiganiro ku cyamamare runaka bavamo nkibeta hirya nkarira kuko nzi ko kitagera ku buhanga mbitse agahinda bagaturika nandika mu buryo aho ingenzi zitari inzogera zirigurumbya ubuhanga bwapfuye ubusa ndi gutekereza nk'ibyibuye naza kubitangira kuko kubivamo byo byarananiye agahinda kagiye kuzanturitse umutima gusa ndumva guhera uyu munsi byose bigiye guhinduka ndahindura inshuti ndahindura icyerekezo mpindura ikayi umva uko mbere nabiteganyaga n'uko byaje kugenda ubusanzwe ndi mwuzuro igisore gishamaje kinube mu nyundo bucura bw'isi amagambo nka sinzatuma wumva wigunze na rimwe ibihe byose nge nzaguhora iruhande amarira warize arahagije nzakora igishoboka cyose ntuzigere urira turi kumwe niyo byansaba kunyura mu mahongo ngo utabare nzakwitangira igihe cyose niyo mikarago mwari mumenyereye murebye rero kuva ndakana gato numvaga ndi umuntu udasanzwe ndetse azazanjye nifuza ko azamera nk'abandi bagabo nzi aba bazinduka bajya mu mirimo y'abakoresha ku mugoroba bagataha bananiwe bagasanga abana n'abagore ejo bagasubirayo gutyo gutyo isi niragira umunzani uringaniza ntuzaba nkawe ibaze ko kuva kera numvaga nzanagira 21 ngenda muri Ferrari 488 Spider hari igihe wakumva nandika nkiba ugatekereza ngo nkurayo ibi bintu udahinze akomeye ntiwasarura amakoma ngo ukome mu benzi tubandikira inkuru z'urukundo tutigeze tunarota kugira kuko tutabeshya biragoye ko twabuzwe ibitotsi no kurara dutekereza inkundo ahubwo tubibuzwa n'uko mu mutwe w'abahibereyemo gusa ibitekerezo by'uko tuzagera muri kiriya gicu ndi gukunda kureba muri ibyo bitekerezo hakazamo n'ibidusaba kwandika inkuru z'inkundo rimwe na rimwe hari ubwo bashobora kutureba bakagira ngo turi abana bo mu bakire b'i Kigali ariko si byo ahubwo ni uko twageze i Kigali tukiga kugaragara nkabo ubundi se ko mu Rwongereza babivuga neza why not we can't be diligent in what we do like why not God can't bless us with our golden talents twamaze iminsi 270 mu nda y'undi kubera iki twacika intege tukizerera mu gutsindwa twanyuze mu bisongo bitaranatuvira mu nzira kandi twahisemo kureka inshuti zimwe na zimwe tuzita inyuma kuko mu myaka yari yabanje abo twakunze kwereka ko turi abana beza baraduhemukiye iyo abanzi babaye benshi Imana bamwene nyoko n'abashatse kudusibira ubuzima tubaca iryera twiga kwigira indyaryaho biri ngombwa tubasekera nk'aho nta cyabaye twagabanyije urukundo twahaga buri wese winjiye mu buzima bwacu kandi ibi biganiro bitatuganisha ku mana cyangwa ku bukire usigaye ubituganiriza tukakumva nk'uvuze ngo imbwa yaraye hanze nitwizerera mu gutsindwa biragoye kuzaba icyo tutifuza kuko 100% tuzi ko dufite byose bikenewe ngo tuzitwe abanyabigwi mu mutwe tubitse jigatoni z'intero zizigwa n'abo mu binyacumi biri imbere umunsi zajya ahagaragara wenda ntabwo tuzi intambwe ku yindi ya paji y'urugendo tugiye kurambura ariko twizera ko Imana izatuyobora twahinze ibitekerezo muri muzera amafaranga ibyishimo n'amahoro hari abo twereka ibikorwa byacu bakatwihesha twakuraje tutabavuye ku mutima gusa ijuru rirabizi muvandimwe munini igeno dufite n'izahabu niyo byazadufata amasaha y'ijoro ryacu yose dufite kugera kure y'aho turi ubu kugeza ubwo tuzambara ririya kamba nibwo bazasobanukirwa ko ibyo twakoraga atari ubugoryi nk'uko bari kubitekereza kuri iyo senaro nsenaro yabihaye niyimye ibyiza by'isi yose kubw'ubuhanzi bwanjye guhora nubaka ituze aho bigeze ndarambiwe ariko nzi ko nizera ko rimwe nzabikora bikagera kure hirya y'aha
ndacyabona gake rageshwa ko urumuri mora ndotera kinyenyeri iravujwe n'igice zagira ikamurikira isi yose.